Shuti mukunzi w'ikiganiro butumwa bukiza nongeye kuguha ikaze muri iki kiganiro niba ari ubwa mbere ufunguye Agakiza TV nitwa Desire ndi mwene so muri Kristo Yesu nagira ngo dusenge data mu izina rya Yesu turagushimiye ko turi imbere yawe kandi ijambo ryawe ni ubuzima ijambo ryawe ni imibereho reka riduhumura amaso ritwigishe ridutunganye ritugeze ku kigero cy'igihagararo cya Kristo Yesu ubuntugabubane natwe mu izina rya Kristo Yesu amen nongeye kuguha ikaze muri iki kiganiro ndatekereza kutari bwicuze gufungura Agakiza TV nagira ngo dusome igitabo cya mbere cya Samweli igice cya mbere umurongo wa 11 haravuga ngo ahiga umuhigo aravuga ati nyagasani nyiringabo nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu nzamuturu uwiteka abe uwe iminsi yose yo kubaho kwe kandi icuma cogosha ntikizamugera ku mutwe amen uyu munsi nifuje ko tuganira ku kuri iki kibazo imana izunguka iki mu byo uyisaba ni iki imana izungukira mu byo uyisaba hano hagaragaza umumama yitwa Ana iyi nkuru ndatekereza ko benshi bayizi cyane cyane abasengera ibyifuzo nta kuntu batamenya iyi nkuru uyu mumama yarakeneye umwana hanyuma ajya gusenga imbere y'Imana ariko nyuma y'igihe kirekire asenga yarabuze imana yarabuze umwana yiga ubwenge yiga kuvanga inyungu abwira Imana ngo numpa umwana nzamuguha abo wabiteka ryose hano mwibuke ko Imana yari ikeneye umutambyi kuko bene Eli bari bayinaniye yari yaragize umugambi wo kubakuraho ariko iburu wo ubasubirira cyangwa se ubasimbura Ana asenga ikintu kikora ku mutima w'Imana yabwiye Imana ngo numpa umwana nzamuguha nzamukugarurira abo wabiteka ryose agukorere Imana yari ikeneye umutambyi Ana nawe akeneye umwana birumvikana ko Imana ntabwo yari kumwima umwana kuko nayo ikeneye umutambyi Imana izunguka iki mu byo uyisaba abantu benshi bafite imigisha ariko kuko batize kuvanga inyungu n'Imana inyungu ni izabo bonyine ajya wenyine yambara wenyine afite umutungo watunga abandi bantu benshi ariko anezezwa no kubireba birunze bimwitirirwa mu byukuri ntacho bimariye abandi nagira ngo mbibutse ko umugambi w'Imana kuva mu itangiriro umugambi w'Imana kwarukuberaho abandi mbonera wo gusubiza ikibazo abantu benshi bakunda kwibaza bakavuga ngo ni gute umuntu yamenyesha Imana yamuremeye Niba usoma Bibiliya ico Imana yakuremeye kirasobanutse Imana yaturemeye amahanga yaturemeye abandi avuga Yesu yohereza abigishwa aravuga ngo muzahere Yerusalemu Yudani Samaria kugera ku mpera y'isi Imana ihamagara Aburahamu yamuhamagariye amahanga umugambi w'Imana ni uko umuntu abaho muri we atekereza abandi atekereza amahanga dufite ikibazo cy'abantu benshi bizirikana mu byo bafite nta nyungu y'abandi bantu irimo mwibuke ko umutungo wose w'isi ufitwe n'abantu batageze nko kuri 60 mu maboko kandi muri 2050 bazaba bari munsi y'10 ibyo bintu byose ni ibyabo ariko ntaco bimarira abandi ikibazo kubyitirirwa udafite umutima umeze gutya uvanga inyungu n'Imana murabizi ko icimana itanze nticicuza ijuru ni igimana isi yayihaye abantu ariko ubugiyo bayijera bituma bamwe baburara abandi bakarara bariye bamwe bakaba bari mu bukene buri hasi cyane abandi ari abahegwe ntaco bifuza twebwe nk'abantu b'Imana dukwiye gutekereza abandi Imana izungukira iki mu byo uri kwisaba Imana ni kubakira, Imana ni kugaburira, Imana ni kwambika, Imana ni kuba ni guhurugo, Imana ni kuzamura mu ntera, Imana ni gukora bya bindi byose. Izunguka iki mu byo uri kuyisaba.
Ana yaravuze ngo numpa umwana w'umuhungu nzamutura Uwiteka abuwe iminsi yose yo kubaho kwe. Hano biragaragara ko Ana yari yamenye inyungu z'Imana mu mwana Imana izamuha. Ese ubereyeho abandi? Birababaje ko umuntu akenera muri bene data mu rusengero akabura imyenda yo kwambara, akabura umuti wo kwivuza, akabura kandi twajya gushingura tugatwara ibirenze ibyo uwo muntu yari kuzivuza hagakira. Yenda yishwe no kubura umuti, yishwe n'inzara, yishwe n'ibibazo bimeze bityo, ntitwebwe ntitumufitiye umwanya kandi yapfuyeho uwo munsi tukaboneka. Uwo si umugambi w'Imana, ntabwo ari umugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ni ukugira umutima wagutse ukwigwamo abandi kandi batarabo muri ku rwego rumwe. Oya, ni byiza ko tugirira neza bose, nabo kubaho tukabubaha. Ariko Yesu yavuze ngo nari nshonje, nari umushyitsi, nari ifunzwe, nari ngwaye, nari nyotewe, nari nambaye ubusa. Aravuga ngo uworoheje hanyuma y'abandi, uworoheje hanyuma y'abandi mwabikoreye, ni nge mwabikoreye. Imana yifuza ko tugira umutima ukwigwamo abandi. Hano dukwiye gukomeza gutekereza ngo Imana izungukira iki mu byo iri ku izaduha. Rimwe na rimwe hari ubwo Imana itinda kubiduha atari uko itwanga, igatinda kubiduha atari uko itabona ko tubikeneye, ahubwo ikirihira iragura umutima wacu kugira ngo mu byo izaduha hazakwigwemo abandi. Bibiliya iravuga ngo Salomo yari afite umutima wagutse nk'isesero ryo ku nyanja. Abisirayeli Imana yabacishije mu butayu bw'imyaka 40 atari uko ibanga, ari ukugira ngo batazaramya ibyo izabaha nibagera i Kanani. Yarababwiye ngo nimumara kujya mukabyibuha, mukubaka amazu mukayabamo, mugahinga, mukeza, ntimuzibagirwe. Imana yabatungiye mu butayu imyaka uko ari 40. Ni nkaho yababwiye ngo ntimuzankureho amaso, muzagumye muramye Imana ibitanga. Uwo ni wo mugambi w'Imana. Ni wo mugambi w'Imana ni ukugira ngo tutagumya kuramya ibyo iduha, ahubwo turamye Imana ibitanga. Iyo umuntu afite amafaranga kuri konte, iyo umuntu afite garderobe yuzuye imyenda, iyo umuntu adafite ikibazo kindi icyo ari cyo cyose, ahita yumva agize umutekano. Niba umutekano wava kuri stoke, ukagira amahoro kuko ufite amafaranga, ukagira amahoro kubera ibyo. Birumvikana ko amahoro yawe ntava ku Mana, ava ku byo ureba. Mu gihe bidahari, bikwiye kuba bimeze bite? Iyo usomye imbuto z'umwuka, haravuga ngo imbuto z'umwuka ni urukundo n'amahoro n'ibyishimo no kwihangana no kugwa neza, n'ibimeze bityo nta mategeko abihana. Ubwo bivuze ngo abantu b'Imana ashobora kugira amahoro kandi ari mu mahoro make, ashobora kwishima nta gishimishije kihari, ashobora kuba umugwa neza kandi ari mu bisembura kamera yakagombye kubavuga nabi. Uwo ni wo murimo w'umwuka wera, nicyo kidutandukanya n'abandi bantu. Hano dukwiye kuba dutekereza ngo Imana izungukira iki mu byo izaduha. Hari umuntu umwe n'umuntu yasenze nabi abwira Imana ngo Mana ngo njye uzampa amafaranga, ngo niba nta n'umugambi wo kuyampa wari ufite ngo uzayangiregereshe gusa ngo urebe ko njye ntagukorera. Sinzi niba ibyo yavuze byari ukuri, kuko nyuma yaje kuyabona kandi koko yahise ava mu nzu y'Imana. Ubu ni umusinzi ku kigero giteye ubwoba. Hari abantu bibwira ko Imana yatinze kubasubiza atari uko ibanga. Muri ibyo yaririmbye ngo ntiyakundira ubugingo bwanjye kubura, yabucunguje igiciro iteka aramfata. Ibyo yakwimye ntabwo ari uko kwanga, ahubwo arashaka atuma umutima wawe waguka kugira ngo nabiguha azakomeze kubahwa we wenyine. Niwo mugamba gufiteho, nta kwanga. Ejo ni heza kuruta uyu munsi, imigambi agufiteho ni myiza. Imana izungukira iki mu byo izaguha? Bya bintu byose twifuza, twifuza ko Imana idukorera, Imana izunguka iki mu byo twifuza ko Imana idukorera? Niyo kwizerwa, izabikora kandi nta nashiza na kimwe izatwima. Ahubwo yo izunguka iki? Niba wubashwe ukwiye kwiga kubahisha abandi. Niba ukize, fasha abandi bantu kuzamuka. Niba wisengera, wibuke gusengera abandi, kuko Bibiliya iravuga ngo mwikoranire imitwaro no ufasha abandi mu bibazo bafite. Ibyo ni wo mugambi w'Imana kurutaho. Iyo bitagenze bityo,
rimwe na rimwe tuba turi higa y'ubushake bw'Imana cyangwa se umugambi Imana idufiteho. Ntabwo Imana itwanga, nta nubwo igambirira ikibi, ahubwo icyo yifuza ni uko tubaho ubuzima yifuza bwejejwe butunganye gukora ubushake bw'Imana. Ana yaje kubyara kandi umwana koko yaramuzanye, yaravuze ngo numpa umwana nzamukugarurira abo wawe iteka ryose. None tureke iby'Imana izakora, ahubwo iby'Imana yagukoreye imbere byo urumwizerwa kuri byo. Niba utari umwizerwa, uburyo ukoresha amasaha, uburyo ukoresha telefone yawe, uburyo ukoresha umutungo, biragaragara ko hari ahantu Yesu atarigarurira. Kandi Yesu akwiye kuba umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Niwo mugambi Imana igufiteho. Imana izunguka iki mu byo yaguhaye? Hari abantu Imana yagiye igirira neza igashakamo inyungu yayo ikayibura. Natanga urugero nk'umwami Sawuli. Sawuli Imana yamuhaye ubwami avuye kwa Kishi mu nzu y'inyuma, bari abakene, Imana iramutoranya imugira umwami wa Isirayeli. Uziko ntashize iminsi agiye ku Imana imubwiye kurimbura Abamaleki, agahita afata ibintu byose akabyikubira. Abahungu bose n'abantu bagabo bo muri icyo gihugu bakaba bakozi be, umutungo wose ukabuwe. Imana ifata umwanzuro wo kumusimbuza Dawidi kubera ko nta nyungu y'Imana yari mu bwami bwo kwa Sawuli. Imana yakugize umwami n'umutambyi mu bwami bw'Imana. Imana yaguhaye umugisha, ariko ukwiye kuba uwo kwizerwa kugira ngo uko Imana ikuzamura bari kuzamura abandi, uko Imana iguha umugisha nawe uheshe umugisha abandi. Ibyo nibyo bikwiriye mu bwami bw'Imana. Imana izunguka iki mu byo yaguhaye? Nta muntu n'umwe adafite icyo afite, habe n'umwe. Niba uri muzima uhumeka, uwo nawo ni umutungo. Ni umutungo ukwiye kubushimira Imana, kuko hari abandi badafite uwo mugisha batagihumeka bageze ahacecekego. Niba uhari ukwiye kumenya ko buri munota wose Imana ikongeye, buri gihe Imana iguhaye, hakwiye kuba harimwo inyungu z'Imana, hakwiye kuba harimwo icyo Imana yunguka mu byo yaguhaye. Ibyo ni byo Imana yifuza. Imana izunguka iki mu byo izaguha, cyangwa se mu byo yaguhaye Imana yunguka iki? Niba turi abakristo tukabaho nta tudafite umutima wagutse ukwigwamo abandi, twabyumvishe ko umugambi w'Imana ni amahanga, umugambi w'Imana ni abandi. Reka duhere ku coroheje agakiza. Isi ituwe na miliyare 8. Abamaze kumva ubutumwa bwiza ni miliyare 2 gusa. Hanyuma ibikorwa bikorwa mu nsengero 95% by'umutungo wabo ugaruka kuri babandi. Aba ibihugu bigerageza kohereza abamisiyoneri no gukora imirimo myinshi ijyanye n'ivugabutumwa, bakoresha 5% y'umutungo wabo, 95% agaruka iwabo. Ntabwo mwumva ko bibabaje? Wakwibaza ngo umugisha Imana yabahaye Imana yunguka mwiki? Noneho rero hari abadakora na kimwe, ahubwo ibintu byose bigaruka iwabo, bubaka ubwami bwabo kuruta ubwami bw'Imana. Ntabwo ububyutse bugaragarira mu bisengero biteye ubwoba, kuba twaraguze ibyuma bihenda mu rusengero, kuba twicara ku ntebe z'icubahiro tugifite miliyari 6 zitarumva ubutumwa bwiza na rimwe. Ni ukuvuga ngo n'agakiza Imana yaduhaye yakagombye kuba yishimiye ko yakaduhaye, natwe tukakageza ku bandi. Birashoboka ko umugisha Imana iduha haba mu rusengero haba no hanze, Imana idafite icyo yunguka mu byo iduha. Dukwiye kumenya ko kubaho kwacu ari inyungu z'abandi. Ibyo bizaba umugisha kuri benshi, nishimana Imana yifuza. Nagira ngo mpinire aha kuri iyi nyigisho yacu ngufi ariko ifite icyo ivuze. Imana izunguka iki mu byo yaduhaye? Yesu yabereyeho abandi, Pawulo yabereyeho abandi, n'intumwa zabereyeho abandi, ariko twebwe tubayeho ku bwacu. Hari ijambo nasomye muri Bibiliya rirantangaza, riravuga ngo mu minsi y'imperuka abakobwa 7 bazafata umugabo mubwire ngo turashaka kwitirirwa izina ryawe, ibisigaye tuziyambika, twirishe, twibeshe, icyo dushaka ni izina ryawe gusa. Urabona ko muri iki gihe turashaka kubaho nk'uko dushaka atari uko Bibiliya ivuga, hanyuma ibisigaye tukitirirwa izina rya Yesu akaba umu, umu
umutware wacu cyangwa tukavuga ko ari umukiza wacu ariko ibisigaye kubaho nk'uko abandi bantu bose babaho ndavuga batizera dukwiye kwiga kubaho uko Imana ishaka ko tubaho niwo mugambi Imana idufiteho nagira ngo dusengane ugire umutima wagutse ukwigwa mw'abandi turabo yaremye ituremeye gukora imirimo myiza yose muri Kristo Yesu Imana yiteguye kera kugira ngo tuyigenderemo icyo ni Imana yaturemeye yaturemeye gukora imirimo myiza yose muri Kristo Yesu iyo mirimo ikorewe ikorewe abandi igiti cy'umusaraba harimo amagambo abiri gukunda Imana kirya giti gihagaze igitambitse gukunda mugenzi wa nkuko wikunda none se kwese yavuze ngo nari nshonje nari mfunzwe nari inyotewe n'inambaye usa abo bantu nituzaho bari dukiye kumenya ko tubereyeho abandi niwo mugambi Imana idufiteho ni byiza bizaba byiza kurutaho reka dusenge data mu izina rya Yesu turasenze kugira ngo dushoboze kumenya ico waturemeye kandi hari byinshi tukwifuzaho uruwo kwizeye guryo bidukorera ico twifuza nuko twiga kubaho kubwa abandi Ana yasabye Imana umwana hanyuma aramukugarurira abo wawe turasenze kugira ngo twigishe kungukira mu byo uzaduha ubuntu bwa bubane natwe mu izina rya Kristo Yesu Amen.